hari umuntu wambwiye yaranyandikiye we abati njewe ibintu byo gusenga ntabwo mbizi ni n'umubyeyi ati none mubikoraga gute mubigenza ute ati sinazaza tugasengana wari we ati mbwira ukuntu bigiye bimeze ati nje mu rusengero bisanzwe atari ko nyine ati njewe nuko nabonye nimero yawe nkumva ntanshaka kuvugisha ati bimeze bite ndamubwiye ati nta kibazo tuzasangana kuri telefone kuko we ntiyanangiraho vuba ntabwo n'uwino ndamusobanurira nuko mubyeyi ibintu aravuga uzi ko ari byo we wari we ngo nibyo wari umuhanuriye ntabwo nshakira birakora ngewe ubundi aho ujya gusengera abanyise birabaga ngewe nkunda iby'Imana birabaga pe ubundi yego imbere yacu hari inzira ebyiri harimo icyapa kibisobanura utazi gusoma baramusomera ubundi naje kubwira abantu ngo dusenga amasengesho y'ikindi gihe amasengesho y'ikindi gihe bishatse gusobanura gazatuzigama uziko ari gembere mbere ndamubwesha kuvukirira Dubai nabyo waba kwa makiri ndamubwiye isengesho rya kwese durake na mishake na bedene ko muntu uza mu muriro isengesho ibaze ko Yohana bamutetse mu ngunguru y'amavuta kandi bamuteka ari umusaza kubw'imbaraga z'Imana avama ari umusore muzima rero bya David ubu ngubu kubera ko nabonye ko Imana igira neza ubu nari ntawambya ngo mfukamire Bayali nanje wanshira mu ngunguru y'amavuta ngapfana kwizera nkazabona n'ubugingo biragoye kugira ngo nzabe naravugiye Imana mu isi ngo nzabura ubugingo nanje wanteka ni by'agaciro gakomeye kuditamano kuri Gonarike Plus amahoro y'Imana akomeze kubana namwe njyewe nitwa David ninjye mugiye kwana muri kigano nkanakiyura ariko nanone kuri kamera za Gonarike Plus turafite umutumirwa wacu uyu munsi Mama Olga cyangwa se Julienne ubu ngubu rwose nicaye mu karere ka Burera mu murenge wa Cyanika ahantu hazwi ngo mu Kidaho niho nagiye kumusura uyu muntu twaje gusura ni umuntu udasanzwe ni umuntu Imana yo kugenda ikoresha imirimo n'ibitangaza muri iyi minsi ni umuhanuzi w'Imana ikiruta byose akunda Imana n'abantu nabatindeye cyane rero reka nakire Mama Olga umeze ute meze neza ndashima Imana akayaga kameze gate kameze neza izuba ryo Mana nizuba twica ahantu munsi y'ibiti kugira ngo izuba ritatugera ryinshi tukaba twarambirwa izuba hanyuma rero reka tugusabanze dushyira imbere y'Imana ni karibu turagushimye Uwiteka Imana ishoboye byose tugushimira urukundo rwa n'imbabazi watugiriye izina ryawe nirishimwe waturinze uturinda umujinya wa Satani waturinze ntitwapfa izina ryawe nishigwe hejuru wadukuye mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu aho twaturi tuzi ko tutakwegura imisaya twabyutse biremera duhagurutse biremera turambuye amaso biremera tubumbuye akanwa biremera tugiye wa tutayazinivokiide dutambutse biremera izina ryawe nirishimwe Kristo nyakubaha Imana ukimara kuturinda waturindiye mu byaha bimwenyura ukutweze utuboneze amaraso yawe tubonekeho nketse ibiganiro tugiye gukora hano hantu imbaraga zacu zibure amagambo yacu abure haboneka yawe kuko Uwiteka Imana ishoboye byose ibyo guhumuriza bibe byinshi Kristo yagukiza abantu bawe bibe byinshi watutayinigerere ibyago bibabe kure ibyishimo bibabe hafi kuko Uwiteka Imana wimuri musozi utabimenye uri Imana yacu bwite ujye ukora nk'Imana ntabwo ukora nk'abantu kandi uvuze ngo uratabaye ubutabaye ujye useruka nk'Imana ujye useruka nk'umugabo izina ryawe nishimwe uri Uwiteka Imana ushoboye byose nkwetse umunyamakuru reka Kristo nawe umuha imbaraga nanjye umutumirwa umuha imbaraga umuco kuvuga kuko uri Uwiteka Imana ishoboye byose atari wowe ntitwashobora kugenda byatunanira kwicara byatunanira no kuvuga byatunanira ariko kuko ari wowe duhe kuvuga turavugishwa nawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen hanyuma nongeye kubwikaze nakarabano kuri Gonarike Plus mu majyaruguru mumeze muti tumeze neza inkano ziri kwera n'amasaka byose biri kwera hanyuma umurimo w'Imana mu mahoro umurimo w'Imana umeze uti
tumeze neza cyane. Imana iba yabahaye akazi gakomeye. Ngo pe Kano kazi karakomeye. Imijugujugu. Abo hano ntibabyumve neza. Ariko ajya bibumvisha. Umuntu ajya bibumvisha. Hari umuntu wambwiye. Yaranyandikiye we. Abati nje ibintu byo gusenga ntabwo mbizi. Ni n'umubyeyi. Ati none mubikoraga gute? Mubigenza ute? Ati sinazaza tugasengana. Wari we? Ati mbwira ukuntu bigiye bimeze. Ati nje mu rusengero bisanzwe. Atari ko nyine ati njewe nuko nabonye nimero yawe nkumva ntanshaka kuvugisha ati bimeze bite. Ndamubwira ati nta kibazo tuzasengana kuri telefone kuko we ntiyanangiraho vuba ntabwo n'uwino. Ndamusobanurira. Nuko mubyeyi ibintu aravuga uzi ko ari byo we? Wari we? Ngo nibyo. Ngo nibyo? Wari umuhanuriye? Ntabwo nshakira nyine twaturi kuri chat. Turachat nyine ngomba mubwiye ibintu. Ngo uzi ko ari byo ngabwo nshakira akanya tuzasenga. Gusa ko bya bindi baga ari byo. Hari abantu batazi ko bino bintu by'Imana bikora. Ariko iby'Imana birakora. Birakora. Jewe ubundi aho njya gusengera abanyishise birabaga ngiye nkunda iby'Imana birabaga. Birabaga pe. Cyane ijana ku ijana. Iby'Imana birakora. Ibi bintu hari abantu bagenda babigendamo biguru ntege. Ariko mu by'ukuri muzi ukuntu Imana ikora. Mubizi neza. Nta nubwo mwakagombye kuba isegonda rimwe. Kuba isegonda rimwe mutere hafi yayo. Imana ibitubwira mu magambo ariko ikabikora yabishize mu bikorwa. Ariko daba umuntu akubwira ngo nzakugirira neza ndaje ikaguha isezerano hanyuma igesezerano igasohora. Kandi uzareba uzuko n'umubyeyi wawe yakubwira ngo ndagutekesha ije akakwambura eje kihindu. Hari aho byabaye. Hari aho byabaye bajya mu manza. Kandi rwose umva umubyeyi ati ndaguhaye ati hari ahantu ndahaguhaye wazaje kuhahinga akakurega ati njyewe wangiriye mu murimo. Oya wazajya kugahinga ngo wafashe nabi. Ngo ndakwatse wamfashe nabi. Icyo kintu cyo nicyo kintu kikunze kwabo. Cyagiye umutere wahibaruzaho neza akakubwira ati hari ahantu ndahaguhaye ko yakwanyitwayeho gutya. Hasha nk'ukwezi ngo cyagiye wamfashe nabi sinkaguhaye ngo ntagakirimo kwawe. Akisubira. Buya Uwiturwa neza n'uwo yayigiriye abagira Imana. Abagira Imana. Uwiturwa neza n'uwo yayigiriye. Abagira Imana cyane kandi nkunda kubwira abantu abagira Imana cyane. Ariko hari ikintu ngena mu mazi imisi ndari kurenganyiriza abantu. Nitukajya dushaka inyungu z'undi muntu ngo zijye mu zindi nyungu z'undi. Nk'ubu ngiye ndeba inyungu zanjye nshaka kuzana mu nyungu zanjye kandi nawe ugomba kugira inyungu zawe. Buriya niba guhemukira umuntu ubona ubifitemo inyungu bishishikaremo. Cyane rwose n'ukuri bishishikaremo niba ubona kwemukira umuntu bifitemo inyungu bishishikaremo bikore vuba uko nta murimo utarangira umurimo utarangira n'iyeri dapfa ariko niba ubona kudahemukira umuntu nabyo bigufitiye inyungu nabyo bishishikaremo ntuhemukira umuntu hitamo kuko abantu aka kana kandi Imana yaduhaye nakadanje ko guhitamo icyiza n'ikibi cyane rwose ubundi yego imbere yacu hari inzira ebyiri hari imicapa kibisobanura utazi gusoma baramusomera kuko Imana niyo gisubizo hari igihe Satani aguhumaga amaso akubyate hano niho uratabarirwa kandi pe mu gusenga mutaze gusenga ni uri naje kubyira abantu ngo dusenga amasengesho y'ikindi gihe amasengesho y'ikindi gihe bishatse gusobanura gazatuzigama amasengesho azatuzigama mu misi zaza y'ikindi gihe ayo masengesho isengesho rirakora Imana ikubwira ngo nzakubakira ukabwati zizanyubakira bigenze bite bizava he ariko yabikora ukabwati ni Imana none rero nkubwira ko wowe kubera ko ngewe inzi ko hari Imana ihinduranye ibihe hari Imana ihinduranye ibihe n'imisi ikimura imisozi itabimenye ngewe ubu ngubu nta bihe nanyuramo bitanyereka yuko Imana itazangirira neza ukabona ibihe biri kugusiga uzi ko hari igihe mbere nkubwesha kuvukirira Dubai nabyo waba kwa Makiri nkubwiye shara nkubwiye mbere umuntu wabaraga abantu kwifuza ngo ubu nk'abasirimu kwifuza ngo bagusuhuje none ubu nanje baranyifuzaga ntabwo nshaka no kubasuhuza
umuntu yakuvuga ukavuga ijwi ridasohoka neza shaka kureba mbese uri n'insuzugurwa yakunyura ukavuga ati ntandebe atazi agaciro ntago we yabaga azi agaciro ufite ahubwo wowe ntago waga wisobanukiye agaciro ufite oya nawe akabata ariko ayiwe sha wareka Yesu araryoshe ye umva aramubwira njye cyenze wagize nk'umuntu unyica nkava ku isi none reka ko gukorera Imana mama ruga sinzi niba bino bihe warabiciyemo impamvu ngiye kubaza kino kibazo ni ukugira ngo n'umuntu udukurikiye kino gihe nawe acyumve neza niba yarabyumvise cyangwa se yarabiciyemo cyangwa se azabicamo azamenye ukuntu azabyitwaramo wigeze ugera kuri rwa rwego ubaho ukumva wanze Imana burundu Yesu uzi aho nageze igihe nkumva birangoye ni ukubera abantu abantu bo n'ishuri ritarangira ni ukubera abantu David naho nta kintu nje Imana yankora cyatuma nyivumburaho ubwo bivuze nk'umuntu icyo yatinya cyambere ni ugutinya abantu ndamubwira Imana zira kureba hariho umwe wabyiranga Imana ngo irambwiye ngo tanga kino gitambo cy'ibihumbi sindi umuntu wambwiye ngo bamusabye ni $2,000 by'amadolari ndatanga igitambo ngo kugira dapfa uziga Imana yakwica uzi none sinadaka ngo bya David kutapfuye nta basore mwiganye cyangwa nta bana mwakuriye mwakambakambe mu mbuga imwe bapfuye barahari hari nabo twaduturanye bapfuye mbabona cyane rwose none kuki bapfuye ugasigara yewe kuki bapfuye ugasigara cyane mu mugambi w'Imana icyo uzabaca muragendana cyane mu mugambi w'Imana niyo wakena niyo waje mu mahanga niyo waje mu bihugu bitandukanye niyo waba mu Rwanda icyo uzabaca muragendana mpamvu ntapfuye ngewe rero ndacyari mu mugambi w'Imana kandi ubu ngubu ndacyawurimo pe none ko ukiri mu mugambi w'Imana ko nta gitambo wigeze utamba ko nta gitambo wigeze utamba gitambo nigeze ntamba pe none si Imana igitambo Imana yishimira ni umutima umenetse ariko nk'ubu wansangiza ibitekerezo by'abantu badukurikiye bagiye baka ibitambo muri icyo gihe batekereza gute kukubwira ati tanga igitambo ukagitanga muri icyo gihe batekerezaga iki umuntu udukurikiye tubwira yumvaga ameze ati yumvaga ameze ati we nkubwire David hakane n'ikindi gihe nonga bagaruka ubushonje Imana urumva yakumva ko ari Imana ivuze burya Imana ni ikintu gikomeye ubu nje nashatse ubwoko bw'Imana nashatse n'ukuntu nje Imana mbese Imana ni mugari urumva Imana ntiwayihaga urumva Imana mu bumana bwayo ihora ari Imana hari uwumva ko Imana iravuze agahinda umushitsi kujya nimba bamubwiye ngo Imana iravuze guca cyane ibyo yabitanga no sariho nabagurishije ibyabo ariko nyina kumva agize ute ahinze umushitsi kwaza soara iki ibyijuru akavuga ati ni koko n'Imana igize ute Imana ivuze nuko kayatanga nje nta nubwo nanabarenganya wiki nta nabarenganya hari igihe kigera ibyo bagusaba byose ukumva iki kibazo kiri bukemuke wabitanga reka nange mbagarukeho hari igihe nari ndwaje mama numva aho bambwira hose ngo namujyana yakira numva abantu nahamujyana usibye Imana yanyitangiriye ubwayo ko nagushituka nageze no mu marorerwa ndi kuvuza umubyeyi Imana yarantangiye kuko naramurwaje najya ndebakunda ari kuribwa nkumva umuwambwira wese ngo ndamuvura namumuheza ngamubwira ati ngaho muvura cyo ngamumvurira mumvurira kiri ntabwo wagira ute icyo gihe uhura rero n'umuntu ukavuga ati ariko nyine nkanasenga Imana naba mbitekereza guki Imana ikanyire ku bundi buryo Imana narangije naramucyura yanahise namucyura Imana iramutwaye kubwo kunduhuriye ibyo mitekereza no kujya kure yari kubona ko bizakomera waraga ko bizakomera kuko hano yigeze ntabwo turabana b'abantu barabangu wahiriye mu nzu ntadapfundaga imitwe wahiriye mu nzu ntadapfunda imitwe namurwaje rwose yari iwanjye mu rugo najya mureba naba ndi mu rugo nkabona ko ndari kuribwa nirwa kuri telefone haryaniye mwandangira umuntu uvura indwara imeze gutya na gutya gutya na gutya nkajya gusenga Imana ikambwira ati ca hano sanze ikintu cyose ari amasengesho iby'Imana birakora cyane iby'Imana birakora ibi bintu birakora tugiye gusenga amasengesho y'ikindi gihe isengesho rirakora
isengesho ryavanye Lazaro mumva isengesho rirakora uzi wasenze Imana yagukunze isengesho ryavanye Daniyeli mu rwobo rw'intare isengesho ryakwese Durake na Meshake na Abedenego mu ntuza mu muriro isengesho ibaze ko Yohana bamutetse mu ngunguru y'amavuta kandi bamuteka ari umusaza kubw'imbaraga z'Imana avamo ari umusore muzima kandi avamo nta n'inenge afite kandi nta n'amavuta ntigeze kumwotsa ahubwo amavuta yamusubije ubusore kakundi Imana ivuga ngo nuzaje gusaza nzagusubiza he ibusore birabaga akankongora y'amavuta barabasaza bafite kwihangana baba bafite kwihangana kubw'imbaraga z'Imana umuntu dukurikiye ufite kwihangana nko bari abantu bakiragiye natwandikire rero bya David ubu ngubu kubera ko nabonye ko Imana igira neza ubu nari ntiwambya ngo mfukamire Bayali nanje wanshira mu ngunguru y'amavuta ngapfana kwizera nkazabona n'ubugingo biragoye kugira ngo nzabe naravugiye Imana mu isi ngo nzabura ubugingo nanje wanteka Yesu agira neza David akamubwira yego ntago twara abantu Imana duhindura abantu twabaga inyuma mu bikari Imana idushira ahantu idushira muri saro kugira tumenyekana ubu ngubu nta kintu Imana itakora nanjye Imana ntago nayihemukira nareka bakantwika kuko imbaraga zibara Stefani bamuteye amabuye yapfanye kwizera bati datubaba bari kuko batazi icyo bagira ute bakora ari umuhanuzi bamuteye iki amabuye David mu murimo w'Imana hari ibirusha ibisi bikuba nka nk'umuhanuzi byambayeho David umuntu aragenda hari umuntu gutera amabuye atafashe rino buye ngari gutera akagutera amabuye y'amagambo akakujana mu bantu havati urane mubi kandi ko kuba kurikije n'ukuri mwabanye bakavuga sinone ibyo ari kubwana hari nk'abantu bashaka kumva iyo nkuru Yohana bamushyizemo y'amavuta bakahita bumva wenda ngo ni kwako niba twikubura hari n'ukuntu umuntu agushyira mu kibazo n'ubundi akamera nk'ugutwitse nayo ni amavuta David amavuta yarankaranze kandi ugezemo aho ngaho guhagaramo neza ukisohokamo neza icyo kibazo umeze neza David amavuta yarankaranze amavuta y'abantu amavuta arankaranga ndavuga ati iyi ni yangunguru nifuza no gupfa no kwiyahura nifuza gupfa David nifuza kwiyahura byo ntago wabitekeje ngo wifuje gupfa nifuje kuragahe bakaja kumubamba kandi yabagaburiye yagira mu buko bw'ikana agasanga nta adive akazitubura agatubura n'imikate n'amafi bagaza akabangura yitike barangiza yinjiye mu murwa basasa imyenda abasasa n'indabo barangije baravuga ngo hahirwa umwami uje mu izina ry'Uwiteka bawike baravuga ngo ni bamubambe weho umuntu nicyo guma mu mbaraga zo gusenga ubundi Imana izikorera umuntu yagushira mu kibazo yego ariko Imana niwe yakigukura kandi umuntu akurenganya atabajije Imana Imana ikakurenganura itamubajije izo nizo mbaraga z'ikindi gihe narasenze David narasenze David niga gusenga ndavuga ati nyanjye ngiye kwiga gusenga suba ngo ntasengaga pe ndagendaga imisozi ndazizi nta hantu ntazi nta hantu utasengeye umunsi singuhamagara ndi kuvuga ngo wagiye gusenga mu misozi ariko ndavuga ati ngiye kongera gushaka Imana burya narindi mu bantu rekana nabantu weho turi kurebana kuri YouTube weho turi kurebana ku itangaza bakuru rekana nabantu ujane n'Imana mukora n'ubushuti Imana rero byega Imana itagukunze nabantu barakwanga Imana itagukunze ubundi ninde wagukunda nabantu bagira bute bakwanga Imana yankwe muri cyo kibazo Yesu David none ko abantu beho gushaka ari benshi agasozi kamonika kwanga uzakimuke imusanze niba kwanga uzimukira Kigali niba kwanga uzimukire mu Burundi niba kwanga uje muri Amerika kuko ntabwo uzabura bagukunda nta uzabura bakuboneraho umugisha kandi ngumvye David nuwo gusebeje arakwifuzaga igomwa sinzi umuntu wabwirije sinzi umuntu wabwirije ijambo ni Claudine wari bwirije ejo bundi ngo babane ngo badusebyaga ngo bazagaruka baza bavuga amakuru yacu ahubwo nibo bari kuyavuga nibo bavuga ko mama waruga ndi umwana mwiza kandi bavuga ko ndi mubi kandi nanje kuba ndi umwana mwiza mbyize ariko ubu ngubu barabatuma mama waruga ndi umwana mwiza mama waruga no umuntu mubi
inshuti nabo bavuga ko ndi mwiza noneho wamvuga nabi wamvuga nabi kubyo n'intambara yawe bakarwana rero sinabamara gusubizwa mama urugani mubi ariko ubu ngubu nibo bari bati mama urugani umwana mwiza ariko sibyo mubikuraga Yesu ni utanga agaciro Yesu ataguhaye agaciro nta mwana w'umuntu wakaguha ntawe yageze ku irembo ry'ibwami iha Esiteri agaciro igera kuri Moridekayi ku irembo yirirwaga yicayeho imuha agaciro yinjira mu rugo wemera ko Moridekayi ari wowe basimbuye Namani akaba minisitiri Moridekayi kubw'imbaraga z'Imana amasengesho y'ikindi gihe wemera ko Yozefu bamugurishije bene se ba Rubeni bamutaye mu cobo kandi koko umwe aje mwiyerekwa arabatoya twimuta abwo reka tumugurisha baduhe n'amafaranga yigo bagiye kugira uteba agiye kuba umuhake Imana ni hatari hari abakugurishije ariko Imana igukuye mu maboko y'abagize ute yaba wenda urugero nk'ubu bakabatereka turoge mama woruga oya akavatoya nitumuroga ibyo twatumukira ntago tuzamubona reka tumugurishe mu bantu uzika abantu batugurisha kandi tukaba mu wawe kandi ko baragurisha reka ntanga urugero rwiza wenda uri ku kazi wo muntu dukurikira ku kazi abantu bakaza bagacura inuzi inama akavati rero reka tumwirukanishe kuri aka kazi kuko n'ubundi Imana yabonaga ko kazi diteguye kugasezera ntago wowe witeguye kugasezera pe abantu bakavuga ati reka tumwirukanishe kwa kazi tumugambanire urumva bakakugambana ukava ku kazi ibyo bibaho kenshi kandi aho impamvu ari kukugambana bavuga ngo urekura ku kazi Imana igwa kandi kazi keza cyane no weho bakavuga ati nta ngurugero rwiza bakavuga ati reka tumwice ngo ngo kumwica si biratumarira iki nabwo reka tumwirukanishe ku kazi agenda hondagurwe ndagira abana be ntibarye aziyica ziyahure bakaba bazi ko bagusunikiye kandi iyo bakwica wenda byakwita biborohera ariko cya kigeragezo bakwinjijemo nicyo kigira gute kiguheshaga umugisha urumva Yozefu we ba Rubeni baravuze ngo oya reka tumugurishe ahubwo baduhe amafaranga kuko nitumuterera mu cobo biraba n'inyamaswa ziraza zimurye nta nyungu turakuramo ahubwo reka tumugurishe baduhe n'iki n'amafaranga tugira ute turiyambisha haleluya Yozefu umwenda wabagira ute bayimukuramo yakanzu nziza se yagize ute yamuhaye bamaje kumukuramo bagira ute babaga intama bayishira haleluya babaga intama umugambi bazu nta muntu gusenya gataramajije yakora titire baho baragiraga babaga bari kwaze ko gahunda zose zagiye ukuntu bazagitse bazagera umwe reba mubwire iyo abantu bari kugambanira umwe atangaga yerekwa akabati nituvuga David guca iki kirumvikana babaye none se David akakoranaga na mama warugana nibyo mama warugavuze nibyo burandi David mama waruga nta yamubeshera none ibyo bavuga byose ukumva ni izina David bari kuvugamo ry'ukuri nukuri ukumva ni izina ryawe ry'ukuri ibyo bari kuvuga byose ntabyuzi ukumva ni izina bakava David guca ukumva ni izina ryawe kagutera intimba ariko nje kukubwira ngo senga amasengesho y'ikindi gihe none hasigaye Yozefu baragenda babaga intama bagira ute bashiramo amaraso ukuntu baba barapanze umupango bajanira sikanzu ngo dore umuhungu wawe inyamaswa zamuririye mwishamba zaramutanyaguje nikanzu barayica haleluya ibyo bayihondesheje umwana w'umuntu yagushatse ntiyagira ute ntiyakubura Imana kandi kagira ute ikamuguhana none hasigaye Yozefu baramujana agezwe yikundirwa n'iki n'umwami haleluya umwami arangije aramukunda aramutonesha mwinjizi we sukugera iwe rero Potifara agira ute muka Potifara agira ute abaramukunze Yozefu arangije muka Potifara avuga ati nje naragukunze nshaka kugira tugira ute tujyamana Yozefu arangije avuga ngo Imana n'umwami yarambye ngo ibyo munzu byo byose bigenda yatamukunda ntago yari kuzahura n'umwami nta n'umwe yari kuzahura n'umwami umwami yampaye ibyo kuyobora mu rugo rwe rwose guhera ku kiko kugeza no kwisaha no kumeza no muri sala hose makorope ariko ntago yigeze agira ute ntago yigeze kumva yanga kwiyandurisha ibyo kujya bw'ibwamisha hari umuntu utegereza akazi bakamubaza ruswa akabatoya
kandi yarundurije ibyo kugira ute bwami kandi uzareba kazi winjiye mutanze umubiri wawe sha ntago karambagamo tegereza Imana tegereza ukuboko kw'Imana Yosefu muka Potifari arinyura ahita atabaza ngo yaragiye kugira ute kumufata ku ngufu arangije Yosefu bamujana muri gereza cyakubayeho kubera umugambi w'Imana ntukijujutira ijabo ry'Imana ntukijujutira igihano Imana igizute iguhaye cyangwa ishuri Imana igizute ikwinjije Yosefu aragenda akora umwaka wa mbere akora uwa kabiri akora uwa gatatu muri gereza uzukora nabo bafungira gubusa barengana noneho Yosefu sinzi ukuntu abagabo barose bakoraga iki ibwami bararota barangije izo nzozi barazivuga Yosefu igira ute Imana imukora ku maso agira ute Imana amasengesho y'ikindi gihe niyo nshaka kujya dusenga amasengesho azagutunga amasengesho buriya Yosefu amasengesho yasengeye muri gereza niyo yamuvuga ni ibwami amasengesho Yosefu haleluya yasenze muri gereza niyo yamuhinduye minisitiri w'ibigesha kugira ibihugu byose bize guhahana bere nyina baze guhaha Imana imugira minisitiri w'ibijyo amasengesho y'ikindi gihe noneho Yosefu arangije arotorerwa gizute umugisha agira ute barafungurwa bonye basubire hehe gukora ibwami hagenda umwami arota hari amasaka abyibushe menshi amasaka abyibusha yeze none arota n'ubundi amasaka yumye ariko yeze ariko yarumye noneho izo nzozi zose batuma habahanuzi batuma habacunyi batuma habakonekoni batuma habarangi bibura wayo umugabo arangije avuga ati nyamara nubwo haleluya y'amasengesho Yosefu asengeye muri gereza niyo nshaka kugira ngo dusengane bantu b'Imana noneho hasigaye Yosefu umwe abafatira ariko nyamara nubwo turi muri kwikarakasa kuca hariho umuntu narose amaje kurota kandi mbona n'uwo muntu azi n'iki ni inzobere ni inshomotsi azi byiki azi iby'inzozi ahubwo none uwo muntu ari hehe haleluya uwo muntu ari hehe mumuzane afata uwo muntu ahari ari muri gereza niho yigira gute niho yiberaga haleluya arangije abo ngo uwo muntu mumuzane baza ngo byagenze ubutumwa mera avuze ngo mumuzane ameze neza baragenda bati Yosefu bagomba kumwogoshesha Yosefu ntari kuje imbere y'umwami atambaye imyenda bamugura kositimu haleluya Yosefu ntari kugenda imbere y'umwami atambaye inkweto nziza mamanza barayigura haleluya Yosefu kugenda batamugaburiye bamuzanira ikivuguto cyiza cyangwa ikintu kidafunguye haleluya bamuzanira ibiryo baravuga ngo bamuhe akanyama n'isosi bigize ute byoroshye Yosefu aragenda agira ute arisikotinga nawe aravuga rigendera ikiyeri haleluya amasengesho y'ikindi gihe aramuvuganira ngije abakubwira imbaraga z'Imana amasengesho nasenze giye kugira ute igiye kujya ongera wivuge haleluya wishira by'Imana ongera wivuge mu mutima y'iki y'umwami haleluya ongera wivuge ku buzima bw'umwami arangije aragenda yambaye neza isaha nziza kuko Imana ireba akagera guca haleluya nakireba haleluya Yosefu barangije bamugeza imbere y'umwami umwami ahita ahaguruka ati mbese ni weho amwereka ibyica amasengesho y'ikindi gihe imbaraga z'ikindi gihe rata noneho arangira ngo nije mwami arangije aramubwira ati rero none narose inzozi zimeze gute none wazi none kubambye ngo usobanuraga inzozi aravuga ngo ntabwo ari njyewe ahubwo ikindimo iyampamagaye haleluya iyo yampamagaye niyo irabikubwira njyewe iragira ute ndasamagira ute yivugire haleluya ariko yaby'Imana wongera wivuga mu mutima w'iki w'umwami none hasigaye umwami abonye Yosefu arangije bati nta kibazo ati noneho ngira ute mbwira ati njera ikintu nakubye nuko turamanza twagira ute twasenga haleluya ntuzihakana Imana mugeze mu bisubizo ntuzihakana Imana mu bibazo ntugizayo ute ntuzihakana Imana arangije aterura amagambo aramubwira atayo masaka wabonye atayana bimubwira atayo masaka wabonye ayo wabonye byibushe hagiye kuba igihe cy'umweru ayandi wabonye yumye nuko hagiye kuzatera inzara izamara imyaka 7 rero bisaba kugira ngo muhinge kandi muhunike nimumara guhunika mwebwe muzagaburira ibindi bihugu byose
byose kuko inzara igiye gutera mu isi hose. Haleluya. Noneho hasigaye Yosefu azeberanywe n'umwuka wera. Haleluya. Ariko yavuze ngo Uwiteka wivugire. Uwiteka yivugire mu bintu byose cyo dukora. Haleluya. Yivugire mu mutima w'umwami. Nawe Yesu akuvuganira mu kazi, Yesu akuvuganira mu byangombwa wabuze, Yesu akuvuganira zitura indege wuruje mu bindi bihugu, Yesu yongera yivuga ku buzima bwa, azitura urushako rwawe, azitura urubyaro, Yesu yivugire. Arangije ati noneho barareba mu bantu bose ati kandi umuntu murashiraho n'umuntu uzi usobanukiye ibintu uzamanaginga utazasesagura. Ubabwiye wese ati ntabishobora. Ati kuko nazatusha gatoya bizagira ute bizahomba. Haleluya. Ntukemere guhomba umunyamasengesho kandi uzamugiriraho umugisha. Haleluya. Nubona umunyamasengesho uri kuvuga Imana neza uzamubundameho. Kuvuga ati Imana hano ndagira ute ndahaguma. Noneho hasigaye barazenguruka bose no mu baminisitiri, ba minisitiri b'intebe, ba guverineri bose, ab'uburezi, ab'ibiryo, abashinzwe ibirere, barapima kuko bakabona kuko inzara izatera. Haleluya. Noneho hasigaye baravuga ati none ko tubuze umuntu wayobora, none haraho. Haleluya. Haraho weho atwemerera. Rero ngo mbishobojwe n'Uwiteka. Haleluya. Ako kantu k'Uwiteka ko hari ukuntu uvugaga Imana neza bikayitera gukora. Ati noneho njye kugusukaho amavuta. Ati noneho twe tuzubaka ibigega bimeze guca na guca. Atangira gupanga gahunda n'umwani, apanga gahunda na perezida. Haleluya. Kandi wabo nta muntu wawe arigeze kwicarana na perezida. Haleluya. Yicarana n'umwana. Ariko bangu tubikoze gutya tugiye turakora guca na guca tukubaka ibigega hano tugahunika, nimba ari muri Burera tugahunika nk'ibigega nka 200, ni Musanze tugahunika hose tugende hose tugere turagira ute buri mbese buri karere tugere turagira ute turahunika. Kandi aho hantu uwo muntu ari uzabikurira nawe azashaka bakugira ute nawe azashaka babanda bikoreshejwe n'Uwiteka. Noneho niturangiza dushiraho ukuntu batuzaturagira ute turagenera buri rugo ibyo baragira ute barajye bikabamaza igihe n'ubundi bakaza kugira ute bagafa. Amarangije abatu atubwo no mwana zubweye ati ni wa muntu uzubweye tubundi ni ho wari ukeneye atubundi uvuka mu kihe gihugu. Haleluya. Uvuka mu gihe gihugu. Haleluya. Ati umuheburayo ingorata warakebwe yarakebwe Yosefu. None arangije babikora gutyo yanzara iragenda iratera igera ni wabo ko bande ko ba Yosefu. Haleluya. Isaraba byati none bene se bamusanga. Haleluya. None kinzari twishe kamatunga ari kubura nico kurya amapfaka bayateye tukaba twabuze cyo kujya muje kugira ute muje guhaha. Kumuri kya gihugu twumvishije ngo barafunguriraga kandi Imana yagihaye umugisha ko twumvishije ko hariho minisitiri ariko batazi wari. Haleluya. Bakwibeshaho ushaka Imana bakajyangusana kandi nta namahuriro. None mbese mwagenda ahari hose twazagira utese twamugiriraho umugisha. Baragenda barahaha Yosefu agira ute arabibaha ntiyanabamenya nawe barongera baragenda. Ubwa kabiri Yosefu aragira ute arabamenya ariko ntiyabibwira. Nishaka kuvuga mbese nta wundi mwana mufite wasigaye inyuma ngo hariho inyamaswa zagize ute zariye mu ishyamba. Haleluya. Haleluya. Ngo hariho inyamaswa zariye mu ishyamba itamenya karibu. Ati none zaramutanyaguje atari ko cokora dufite akandi kana kagahererezi kitwa Benjamin. Haleluya. None wasigaye ngo akona ngo data yasigaranye data yishwaga nagahinda kubera uwo mwana wagize ute wabuze. Ati none se ako kana mwazakazana ati mutazongera kugaruka kugira ute guhaha hano mutazanye uwo mwana bati bazagushaka. Haleluya. Bazagushaka ariko uzabashikira. Haleluya. None wasigfiyere none arangije bazana Benga baravati none yatubwiye ngo
none ibi bijye nibishira dore bigiye gushira none uwo mwami yaratubwiye ngo minisitiri ngo tuzagende tujanye umwana mutoya ise none agahinda karamwica aravuga ati noneho narabivuze nawe mugiye kumwica nawe mugiye kumuta muvuga ko inyamaswa zagize utezamuriye ati kamuza nakubwiye ngije bati nukuri ko Imana natwe nta turasubira imbere y'iki y'amaso ye isarangije avuga ngo ndamubaye kubw'inzara ngariko ngo nubundi bwo mugiye kumujana haleluya kuko nawe ntiyabashaga amakega kubera kuntu bagira gute batinyaga Yozefu n'inzozi yarabaroteye aravuga ati nabonye imiba 12 zinye kubisa imbere ubwo n'umuryango wose nase ati zinyunamye zunamye ati zo miba zose twatuzikoreye ariko mbona wanje ugize ute urahagaze baratangira kugira ute kumurwanya uzi ko umwanzi wawe arebaga iyereko ryawe gatoya niho atangira kugira ute agatangira kukurwanya nihatangira kugira ute nihabona kukurwanya kuko atari kureba imbere yawe ejo hazaza ntayagira ute ntayakurwanya arangije abati noneho mugiye kunyicira umwana baragenda bagerageza Yozefu arababwira ati mubadahire barabadahira ariko afata igikombe cye shiki kibwami agishireze ko kuri mwana mutoya nimurangiza mu bugipfundikire ntiyabwire Yozefu afata baraje barahaha barabapfundikira mbese barabatekerera barajya arabanabakira barajya baranywa ababaza se yumva koko nise neza yumva nise ariko barigira ute baramuyoberwa kubera amavuta y'Uwiteka zambaraga zikindi gihe nakubwiye none hasigaye barangije barabagaburira byose barabakira mbese bicara ku meza ye mbese barabati minisitiri yatwakiriye neza n'umwana mwiza yagize umutima mwiza baragenda bangije kugenda babahambiriye ariko bashiramo igikombe cy'ibwami cy'ubuminisitiri bamuhaye igikombe ibyo bikombe batangaga cy'izahabu n'ijambo byatice mupfundikire barapfundikira Yozefu washize akanya abwira n'ubundi abagaragu ngo mugende mubirukeho bari abantu mubagarure batwibye baragenda baragira ute barabakurikira bamaje kubakurikira barabazana imbere ya Yozefu aravuga ati mwanyibye barabati nukuri ko Imana ntago twibaga bararahira barazikura ati mupfundire imifuka zanyu uwa mbere basanga ntaco wa kabiri basanga uwa kane bageze ku muhererezi bageze kuri Benjamin basanga mu gikombe ati none iki ni igiki ati uyu mwana agiye kuba ingwate mugende muzanesco haleluya mugende muzanesco nawe yigerere hano kuko ntanda mubaha yagize ute yanyiki haleluya abafata bugwate haleluya kandi se yibaye niyo bamubwira ati numwe yagutumyeho minisitiri yagutumyeho nta yararaza ariko bageze imbere ya se bajana barongera baratekerera umwana agira uta Benjamin asigarana na Yozefu baramugaburira bakamwera akararana nande na Yozefu ariko ntazi ko ari iki kari mwene nyina barangije bagenda imbere ya se isara bareba areba Rubeni ngo Rubeni banza ari wowe wari wanyanganiye gacane ni wari uzi ubwenge bwinshi ariko ukabona mu wicakura ukavuga ati wiwaza musize ati twaragiye turahaha ati none twaje guhaha afata igikombe cy'umwami nabo ntababaza ukuntu cagezeho afata igikombe cya minisitiri na minisitiri yagize ute yatubwiye ngo nitutamuzana ntago azagira ute ntago azamurekura ahubwo nawe nitukujana aravuga ati aha ati mwishe abahererezi banje ati ninjye murakurikizaho arangije kuntu yakunda kubera gahinda ka Yozefu yari afite aravuga ati none rakanje kureba uwonde umwana wanje muzane ati icyo baranze bacose ati kandi bose bavuze ngo tugira ute tugende baragenda imbere ya Yozefu bagezeyo barabagaburira Yozefu ahagarara hejuru ku ntebe y'ibwami mbese ubwo ni kuri stage arabibwira amajije kubibwira bose bakubita imitwe uko ari 12 bakubita imitwe zabo hasi Yozefu asigara ahagaze zambaye agazimana y'amasengesho y'ikindi gihe bya bindi Yozefu yabonaga Imana ikabimubwira mu magambo bya bindi yabonye ari mu nzozi imibazo imwikubise imbere bamwikubita imbere mubamwe Yozefu asigara ahagaze bahita babona karinde kari Yozefu bagize ute bagambani bamajije kugira kubona kariwe isabara musobana isa ararira arababwiye ati nukuntu bavuze ngo bayagize ute none barakugurishije bano bana haleluya amasengesho y'ikindi gihe atunga Yozefu kandi atungura bene nyina atungura na se zamiba yabonaga zimujyana imbere
Yosefu aba umwami arababwira ati noneho ntimugasubire muri kiriya gihugu. Asobanurira kiriya kirimo inzara, asobanurira umwami ukuntu ibyamugendekeye byose. Isa none avati none tubakorera iki? Yosefu aravuga ati bahe ikibanza nabo bagira ute baturino, nabo babiki bakire bagira ute bajya ku ntebe. Haleluya, bajya ku bya Yosefu, bajya ku masezerano. Mwakira neza ijambo ry'Imana. Ubu twakwiga turasoma Bibiliya. Yewe ariko inkuru nkarira. Ubu twakwiga turasoma Bibiliya. Inkuru nazizi. Ariko numva inkuru noneho nk'ubu urabona ko amaso ngeze bangiye cyane ikibazo. Nge na filime uyu umuntu yateguye filime nziza ariko irimo story iryoshye, story iri gufasha abantu. Ariko ndira nk'ubu numva iyo nkuru nkumva amaso ziri kumusanga. Cyoka usibye ko nabajije abantu bandabaza ati se kubera ko numva inkuru irimo akantu gatangaje ati uko wabyagenda kose icyo ushoboye ntago wagihindura. Ntago wagendera umutima ufite ni wahindura. Niyo mpamvu wabonaga ngemeze nkuru kujya kurira. Kuko numvaga inkuru ya Yosefu. Numvaga inkuru ya Yosefu. Ngayumva kuntu abantu bahiga umuntu kandi bari kumusunikira mu bisubizo. Mu bisubizo. Nubwo wenda irankuru ya Yosefu uyisoreje hariya, nubwo byaje kurangira Abayisirayeli bose bagezeyo. Nyine ndayishogeje ariko ikingenzi nuko bamwikubise imbere. Hari indi nkuru no kuntu Mose yagiye akabakurayo. Ni inkuru ndende. Ariko byose Imana ibikora ibizi ku mugambi wayo no kunyungu zayo. Kuko nta kintu Imana ikora mu gihombo byo. Icyo kintu abantu badukurikiye cyo mumanze mu kimenye mu gikore mu mutwe wanyu. Nubona Imana yemeye ko umwana wawe w'umuhungu apfa kiri muto, uzamenye ko ari mu nyungu z'Imana. Izafite ikintu iri kwigisha cyangwa ngiye kukwigisha cyangwa hari iby'imurinzi. Hari nabo Imana yagiye yica kugira ngo ikababona mu minsi iri imbere, kabona bazashobora kuzagira nabi kandi barayibaniye neza. Kavuga ati reka mbe nkucyuye ejo ndi kubona ushaka kuzahemuka kandi n'ubundi akazi kawe warugize ute wari ugasoje. Yego. Niko bimeze. Ibyo bintu abantu bamaze rwose niko bimeze. Inkuru za Yosefu nazivuga bwakwira bugaca. Ariko muzire kunde ntayumvise nanjye ngiye kurira. Ntabwo turi buze gusoma ijambo ry'Imana. Twavuga twumvise ijambo ry'Imana ku buryo bugize ute buhagije cyane. Twabyumvise pe. Mufashwe nutarafashwa abafite ikibazo. Nutarafashwa abafite ikibazo. Hanyuma rero ngiye kureka nikomeza kwa kantu tugiye gufata nimero ya Mama Olga ku bantu bamumenyereye. Mama Olga yumuhamagaye si ngombwa ko mubwiye icyifuzo cyawe. Ahubwo uramuhamagara mugasengana kandi kuko Mama Olga kintu ni cyiza. Uzi gusengana n'umuntu utakuzi. Nk'ubu nkanye David. Mfite ibyaje mbitse ku mutima. Ukambwira akantu mbitse ku mutima kandi kamvunye. Mumpamagare ubu ndahari. Nayabonye na telefone nziza cyane. Ubu mumpamagare. Yabonye na telefone nziza. Ubu ni telefone yabaga yagize utubu nta rwitwaza imbere y'Imana n'abantu. Nta rwitwaza? Nta rwitwaza, telefone ndayifite. Kandi barayimana yo gukora uyu murimo. Bifite impamvu yabyo. Bano utekereza ko iyo telefone ari Imana yayihaye. Oya. Ntago ari wowe. Yayimaye kubera abantu. Kubera abantu bayo. Iyo telefone ntago siri hehe. Wayirambitse hasi. Iyo telefone ntago ari we Imana yayihaye. Imana yarebye reba abantu. Mama Olga njya ntinya Imana. Reba kuntu watekereje ukasaba ati neka nipfire. Reba. Happy. Imbaraga z'Imana. Amasengesho y'ikindi gihe ndi kuba byadusanga amasengesho y'ikindi gihe. Imana yaje imbwira ko izama telefone nziza. Imana yarebye. Urakana n'igihe wigeze kuyikenera kera. Imana ibona atari cyo gihe. Reba nibwo ari guhamagarwa n'abantu benshi. Iyo ni makiragiye arira nameneka canga bakayinyiba. Ariko nta kintu kiba kidafite impamvu. Nayifuje kera cyane. Ubu ngo abantu kuguhamagara benshi nibwo Imana yohereje. Mumpamagare ni karibu. Ni karibu. Nta yapfuye, umuriro ni muzima. Batiri ni nzima ntabwo iri kwizimya. Nta nubwo iri kugaragara mu kirahuri, iri kugaragara. Na message ndi kuzisoma. Uyisoma uravuze ati
uzi ko umuntu anyerezaga voice akagira ngo nayumvishe nayikanda mu telefone gahita yizimye nkabikora nk'inshuro 10 bikanga nanjye nkarambirwa nkumva ndananiwe mu nagoteye n'umujinya y'isereri yari na telefone nigeze kujugunya najyaga nyikoresha skin ikahita yibara umuntu akampamagara mukeneye nkabona skin hise yibara noneho hari abantu babitereye nka gutyo akaguhamagara gukeneye skin yakwibana kada batapo yanze ko ngo cyane ngushakiye cyararanye ni manishimo akumenye numva akabakubwiye nawe ndavuga to manishimo cyane ngushakira cyararangiye kandi iyo ni kamere arano ndabanabwiye ngo ariko iyo kamere turi gupfiki twanabaye n'inshuti yari n'umubyeyi yakuze araseka ati ntago narinzi kuri umwana mwiza gutya nabyo iyo kamera ufite n'iki telefone yanjye yarapfuye tuvugane kandi tuvugane nta nubwo ngusize ko gato nubishaka tuvugane nutabishaka nta kibazo tuba inshuti ewe twabaye inshuti ari narinzi kuvugaga neza gutyo hanyuma rero reka dufate nimero ya mama Oroga nkuko twabibabwiye mama Oroga si ngombwa kumubwira icyifuzo cyawe rwose mama Oroga rwose uramuhamagara mugasengana Imana kandi Imana ikubwiye abari byiza nita kubugize ikintu uvuga ifite ikindi gizavuga ngo ni Imana icecetse ibiri gukora mama Oroga ndikarabona nimero yawe nimero yanjye ni yayindi ariko hariho n'abarano n'ikiganiro ari bashasha ni 078 08 96019 078 08 yego ni kare n'isengesho dusoreza ikiganiro cyacu wakoze ko kuri Imana wakoze abanye natwe izina ryawe nishimwe amen twatangiye turi kukwiragiza dusoje nanone tukwiragiza izina ryawe nishimwe Kristo aya magambo wavuganye natwe ntabwo ari njyewe yavuze ni wowe yavuze kuko Uwiteka Imana ishoboye byose uravuze ngo uzadukora ku munwa ndagushimye ko wavuganye natwe ndagushimye ko wadukoresheje kandi udukoresha iby'ubutware kuko ijambo ryawe ryarambyenga bazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bazakora iby'ubutware ndasenze kugira ngo aya magambo n'ukuri ubu butumwa cyangwa ubu buhamya bwa Yozefu buhembure benshi kandi bagaruka mu murongo ubagarurira icizere no kugukunda no kugukorera kuko Uwiteka Imana ishoboye byose turacari imbere zawe uyu munsi wose turakukweretse kugira ngo imbaraga zawe zazinizo mwijuru zongeze Kristo zitwomeho tusabye za mbaraga z'ikindi gihe y'amasengesho y'ikindi gihe y'amasengesho azadutunga y'amasengesho azasoza ibyacu y'amasengesho azabishira mu bikorwa y'amasengesho azabeshaho n'abana bacu uracari Uwiteka Imana byose misabye kumara mu izina ryawe gera Yesu amen.